Pasha. Wowe uri kunkubita ibibando, ntabwo uri kumva. Urinde? Ngende ikarinda. Nanjye ndi Kadamu. None se ndi impumyi? Ntabwo ndeba rwose, nyihangane. Hanyuma se ntabwo ureba, ugakubita umuntu ku kibuno, aho utamukubise ku birenge uri gukubita ku kibuno. Mbese nkubise ku kibuno? Ubwo njye nari nzi ko nkubise ku gatafari kaguye hasi, ntabwo nari nzi ko nkubise umuntu. Ahubwo mva nkubaze, nta kuntu wandangira kuri butike iri hafi aha ngaha? Ah, papa, nkwereka, subira inyuma nkwereka ahantu. Nyine mu rugo bantumye inyama z'inkoko, iz'ihene, iz'intama, bantuma inusu y'umunyu, bantuma urunyanya rumwe, bantuma super glue. Inariza, super glue barayikoze iki? N'isabune, bagiye guteka. Muteka super glue? Ubwo barayihomesha isabune nayo. Ahubwo ndangira kuri iyo butike iri hafi aho. Subira inyuma nyine nkwereke. Ugereke. Ariko uriya muntu koko ni impumyi, uba afite ubumuga bwo kutabona, kamugerageze ndi niyo ya hafi bamugeze. Inzira ya hafi? Iyi nanze kuguca mu nzira ufite ibiporoto, ugende neza. Ntiwumva se? Urakagira Imana rwose wa muntu we. Abantu nka bamwe ntabwo nari nzi ko mukiri muri iyi. Abantu b'iki gihe bose wagira ngo bavukana n'intare, abandi ni intare neza neza neza. Ndakugeza. Urakoze cyane Ni rwose. nayo Tujye. nzira narindiye. Mais aujourd'hui aussi, c'est Hagarara aho ngaho utirengereza ahantu utazi. Kamanze nsobe, ubundi ndaje dukomeze. Mukinga, ngiye kugenda mutsindike tiri, ndebe koko nimba afite ikibazo cyo kutabona. Ndagutsindikanya, tumanukira aho ngaho. Aha ngaha se? Tumanukira hano ngaho. Aha ngaha ariho manukira? Oya, buretse, buretse.